Shalom, shalom bene data. Mbahaye ikaze mu kiganiro iri mfasha y'umunsi. Uyu munsi wa none tugeze ku gice cy'ijana na 26 kiri mfasha y'umunsi. Muri kumwe na Fulgence Mutabaruka inshuti yanyu. Turasoma Zaburi 125 umurongo wa mbere n'uwa kabiri. Haravuga ngo indirimbo y'amazamuka. Abiringi Uwiteka ameze nk'umusozi wa Siyoni utabasha kunyeganyazwa. Ahubwo uhora uhamye iteka ryose nk'uko imisozi igose Yerusalemu ni ku iteka guta abantu be we none ukagera iteka ryose. Amena, amena. Tujyogana ku ijambo rivuga ngo Uwiteka agose abe, Uwiteka agose abe. Reka bagiye babwire ngo nkibitse yuko abantu bose nabo Imana yaremye, abantu bose nabo Imana yaremye, ariko abantu bose ntabwo ari ab'Imana. Ahubwo ab'Imana ni abamaze kumenya yuko ariyo yabaremye, bakayiha agaciro, bakayubaha, bakagendera mu mategeko yayo, bagakora ibyo ishaka n'igishima. Abo ni bo bahinduka abana b'Imana, nibo aha ngaha Bibiliya ivuga. Yavuze ngo abiringi Uwiteka ameze nk'umusozi wa Siyoni utabasha kunyeganyezwa, ahubwo uhora uhamye iteka ryose. Kandi nk'uko imisozi igose Yerusalemu ni ku Uwiteka agose abantu be. Haleluya! Uwiteka agose abantu be. Nubwo baca mu bibazo rimwe na rimwe, nubwo baca mu ntambara rimwe na rimwe, nubwo baca mu bikomeye rimwe na rimwe, nubwo rimwe na rimwe bagaragara nk'abageragezwa, nubwo rimwe na rimwe bagaragara nk'abajya gisuzuguriro, nubwo rimwe na rimwe bagaragara nk'abadafite ijambo, nubwo rimwe na rimwe bagaragara nk'abakene, nubwo rimwe na rimwe bagaragara nk'abadashyizwe imbere, ariko Uwiteka agose abe, abagambiriyeho ibyiza, abatekerezaho ibyiza, nta kiba bagambiriyeho, nta na kimwe kibasha kubageraho Uwiteka atagize mu ruhare. Nta mugambi n'umwe, nta ntwaro n'imwe yabarwanya, nta na kimwe cyabahagurukira Uwiteka atakemeye. Uwiteka agose abantu be. Haba ku manywa hari imbaraga z'Uwiteka zibagose, haba nijoro hari imbaraga z'Uwiteka zibarinze. Uburinzi bw'Imana buri ku bantu b'Imana. Imbaraga z'Imana, icyubahiro cy'Imana kigose abantu bayiringiye. Abiringiye Uwiteka bameze nk'umusozi ugoswe. Haleluya! Uyu munsi wa none iringiye Uwiteka, uburinzi bw'Uwiteka ube ku buzima bwawe. Imana mu ijuru iguha umugisha.